Byoroshye. Njyewe maze igihe ubushyuhe bwarananyiciye nyine. Buki? Ubushyuhe. Usigara warakumbabura se? Abo nyine nuko izuba rimaze iminsi riva. Noneho ujya mu zuba rikagucanira ubushyuhe. Ubwo nyine nagira ngo ume ku mwenda wa damu. Ku mwenda wa damu. Umwenda wa damu se ni igiki noneho mukabyara? Kwa kundi umuntu yikoza ruguru no hepfo bahita bahurira hagati. Aha hantu hameze gutya rero abantu bakita n'iki? Bahita? Ntawe bituma nicara hepfo. Urashaka bosi? Bosi wa tamu? Niba ushaka ngo nakumvise niba ushaka. Reka mukuzanire rero wowe rindira mukuzanire kabisa. Nguyu rwose namuzanye nyine wa tanu washaka. Mwese ko mwatugendereye. Ni byiza. Ariko ku amahoro gusa ko bivanze n'imigisha wowe. Bose dore rero ni abashyitsi tuba dushaka. Abashyitsi baba bagenzwa nyine n'amahoro. Ubu niyo abantu bose bari bameze nk'aha ngaha isi yaba ari nzima. Dore rwose ni aba ngaba tuba dushaka. Ni aba ngaba rwose. Ntugire ngo hari n'abandi. Ni aba ngaba ni abandi rwose. Ni hatari. Aho ndabona wagira ngo muraziranye. Uyu nguyu aka ntaho muzi. Ntaho muzi. Ndakuzira. Ndakuzi. Ko mbona musa naho muziranye mwebwe ko papa. Simora nkubwira. Mbora nkubwira ngo uri umuntu mukuru ukabihakana. Uhora wishyira mu rubyiruko bavuga ngo niyo ngo urubyiruko ukaba uwa mbere kandi urakuze jya ubyemera. Si wowe bari kwita papa cyangwa warisayidiye mu nzira sha. Nawe numvira nisaidiye hese nisaidiye he wa musenge nisaidiye. Nisaidiye kandi murakubwira Si wowe bari kwita papa. Nipfa ubusa rwose ni wowe rwanyonga nta wundi. Gusa uri kumva ari nde ndi kubwira wundi ko numva wigishije hirya no hino. Njyewe rwanyonga igihe uranyita papa se ndi so wanyonga. Urabona izi nkweto ari ubwa mbere zibonye. Izo nkweto ni ubwa mbere nzibonye ibyo winanabimbwira ahubwo. Inkweto se ni igiki? Inkweto ni igikira. Barata bosi we nimba uri bosi we nimba uri na papa we simbizi. Icy'ingenzi nyine ubu hashije ukwezi. Uyu mutipe nyine rwanyonga twarahuye tugirana ibyishimo birebire bya hatari. Wowe dodose ngirana ibyishimo nawe? Reka nyine banze mubwira byumva. Nagije none nyuma y'ukwezi n'umunsi nibwo nagiye kwa muganga basanga mu nda harimo akabuto. Umva ibi naje kuvuga. Nindukubwira kugira ngo se ujye kurya imbuto ziguhagama bigeza. Aha. Nga, ndumva ari hatari bwa. Ayisekesha urayariza. Inde. Wowe ayisekesha urayariza. Barimo arabwira gisege ndi wowe. Njye uri kubwira. Wowe rwanyonga. Njye rwanyonga se. Ese ninjye wakugaburiye. Ari ugise cyangwa ari uhetse turebe inyuma. Ninjye se wakugaburiye inyuma. Simbona se ari wowe uri inyuma. Asanga n'iriya ntebe murabwira da. Tukubwira. Ese njye rwanyonga ninjye ngaburira abakobwa imbuto. Ntanashoboka nuko ari njye wenda mbanje ubwo hari n'abandi baje n'umwembe gusa menya ko karimo n'umwembe ni ipera se ni igiki urakizi ntacyo nzi igihe kize ko nta mbuto njya ngaburira abantu siko mbona wivugishijwe ukwashije ukwezi kumwe iyaba nk'atanu noneho wari kunshota n'imigeri atanu ibyo ntabwo bindeba atanu. Ese izo mbuto urimo kuvuga ubundi ni bwoko ki? Izo mbuto zanyobeye. Iby'imbuto urimo uraza uravuga. Reka neye kubica ku ruhande. Bampimye basangamo agasoro. Bagusangamo agasoro se uzana isoro hano se hari ibibuguzo bihari. Kinda abantu batunze ibibuguzo ushyiremo izo soro ibintu byo kuza hano uvuga ngo ufite isoro. Isoro se isoro ni igiki? Ubwo ni wowe uri kuvuga ibyo. None urabona ninde uri kubivuga? Nyamara ejo bundi wanyatatse mwataka se hari imyenda ya Adamu, imyenda ya Adamu. Uretse uze wumve umujama imyenda ya Adamu nigeze ariko imyenda ya Adamu nanga mwayigize ino itorero. Ariko hari aho yize. Naho nkuzi umwenda hatamu naho nkuzi. Ni ubwa mbere uyumvise muri make. Ni ubwa mbere ubundi urebye. Ariko ibyo kuza wanga umwenda hatamu ngo imbuto ngo isoro se ibyo uratwite wowe se. Aha. Ko ntigeze mbikubwira se ubwo ni iki ko ntwitera? Kandi wumvisha isoro n'ibisoro, wumva utubuto n'ibiti nyine. Ibyo byo gutwita bizanye iki? Nuko uzi ko byo wakoze. Njyewe umva nkubwira ikintu kimwe. Urabizi nawe boss hano ndika byasige ndakora. Sibyo ukamenya. Nese je ko tubana hano, mva hano ngiye guhaha. Njyewe nahuriye n'uyu mukobwa kugira ngo aba avuga ibintu by'imbuto ngo isoro, ibintu birumvikana koko. Se nkubaze mukobwa, ubundi mwahuriye. Ese ko akubwiye ko ava agiye guhaha mu kirere cyangwa ahaha mu kuzimu? Mu kirere. Hako ntukaze umbwira ngo maha mu kirere. Nese iyo ngiye guhaha bantumye gukora ku myenda ya Adamu ariko numvise uvuga. Nese ko uzi ko atari ibyo bagutumye wabikoreraga iki? Ese narabikoze. Ese kuki ukomeza kubishingira intege ko nabikoze? Niba ngiye ibintu nabihakanye, Sefini nabihakanye. Wese ufite uburenganzira bwo guhakana ibyo wakoze. Ese ubundi n'ibiki nakoze? Ukomeza kuvuga ngo ibintu nakoze rega. Waneye inda. Byumve kandi. Ese njyewe ubundi naguteye inda gute? Njyewe nta nubwo nzi gutera inda. Muramubwira amabara yawe, mpora mbikubwira hamwe iri gukoreho, hamwe iri gukoreho. Ni akazi kawe dore. Reka inzu yanjye bazagenda kuyiteza ngo nibyo byo gutera amada, ibyo byo gutera amadage sinanabizi. Inzu bayiteza iki? Oshoshe. Ibyo nari navuga ngo namutenge sinzi no gutera inda, ese ubundi njyewe ntabwo nzi gutera inda, ese ubundi urabona umwana nkanjye njyewe natera inda abantu ko ntabwo njyewe nzi gutera inda pe, narayi wajya uvugisha ukuri ko nk'ubwo ugiye kumbambisha hari inda naguteye. Wambaye ku myenda ya Adamu. Ese ubundi ufite gihamya yuko iyo nda nayiguteye? Hari abagabo waba uzi abagabo mfite babihamya? Ntabwo ufite. Ntukavuge ngo abagabo. Bazane se kugira ngo ubyemere. Wabazanye se njyewe mfite ubwoba. Umva, reka mbaguhamagarire baze hano. Nimwe Rufigi, banguka hano sha. Ngwino. Bayiki se kandi. Oya hare reka baze bakwereke hamwe. Umva bimeze bite se ko byanze? Byanze gute? Umva aka gatipe kari kunyakana shango ni kaneye inda. Wewe mutipe. Uyu nguyu ari undi wani? Rwanyonga. Ni Rwanyonga uvuga? Apo ngo yaguteye inda wowe? Yego sha. Neza no kunyihakana. Uje guhakana se kutamuteye inda? Nahuriye nawe koko. Nahuriye. Ako se mbere yo guhakana ngo wamwahuriye. Mushiki wanje ibyo wamukoreye ntabwo urabyibagiwe. Urabyibagiwe ra? Ubu ntabwo nirirwa metse umwana hejuru yawe. Nta kintu cya mushiki wawe nzi. Nta kintu cya mushiki wawe nzi. Asundi kara kanyama kadapima niba uhora uvuga mushiki wawe yamaye. Nta wari wambaye mask. Wari wambaye mask kugira ngo nakume. Kabigize akamenyero rega nta n'isoni. Oya nimba ari Rwanyonga. Uyu nguyu arazitera. Bose rata ntukomeze kubumva. Hoja uzaza ubyemera inda urazitera. Uba wigize uwa cyane mu muhanda wiyamamaje wigize uwa cyane umva. Bikugaruke. Ariko n'ubundi uyu nguyu n'ubundi we dufitanye amakimbirane. Amakimbirane se uyu nguyu n'ubundi turaturanye. Duhora rwose duhora kunduru n'ubundi nta rubanza ruzima yacu. Cyo guhora kunduru. Mushiki wanje ibyo wamukoreye urabyibagiwe. Mushiki wawe si. Mushiki wawe kira. Uyu urashaka kumwihakana se reka nze mbwire n'undazi. Kari benshi barahumva baragushinja. Reka babahamagara waraziteye. Icyo nzi cyo nta wundi uri bunshinge. Niwe boss. Aba wihakanye bose. Wewe gutegure kano kazu baraje bazaga. Icyo nzi cyo nta wundi uri bunshinge. Kano kazu kawe bazagateza. Nta wundi uri bunshinge kubera yuko giye ndize ibintu nakora. Abantu tuza. Nimero ya kabiri jeke banguka. Ko nandutera. Jeke. Uramuzi se? Oya bagu hamwe sha. Urirebesha inyanza iki? Kindu zitera wowe ahubwo tukuze. Akandi kagaga kirwa Rwanyonga. Akandi ko gasekurume kuyu murenge wose. Yo, sibyo navuga. Aga kantu gatera inda ukagira ngo none nibyo bimwe muratashinja. Cyabyihorere karandaburije none ndabona. Kaba karayishizemo byihorere man. Ndabizi neza uyu mugabo. Imva. Ameze nk'isekurume. Shu, ahubwo ari no kwihakana ashaka gushikiranga ntabwo yateye inda. None uno munsi nagucika dore. Mushiki wanje wateye inda. Ariko mushiki ariko jewe ubundi mbatera inda gute? Ubu watera inda gute? Ese njyewe nta nubwo nzi gutera. Uzagenda ubaze sekurume ngo wangurira gute. Wowe numuzi wa mukobwa hano hirya hano kwa Nuzi. Hano kwa Minani. Uzi niyamukoreye. Iyi ndarusha. N'ubundi n'impamvu wabonye ngira akantu k'akabazo. N'ubundi uyu nguyu tugabana isambu rwose no mu rugo. None uyu nawe uramuhiyakanye reka nzanundi. Zanundi erega arabyemera. Rubori bararusha. Rubori wayi. Atu nimba ari rubori rwose sani igori. Rubori ejo bundi ntabwo ari kumbwira inkuru z'umuntu wateye inda. Bimeze bite se mwana? Ni sawa tu. Hano habaye ikibazo cy'udusekurume twirwa twinyamyimya. Mushiki wanjye uzajyewe iyi sekurume ra. Ase nge murabona ndi ihene cyangwa ndi ikimasa? Wewe rwose sinkuyobeye rwose Rwanyonga we turaziranye ariko we urebye we ukuntu umeze. Umuraziranye. Cyangwa utavuga ko na mushiki wanjye mwari muri kumwe mumutera. Rwanyonga rwose uyu ni umusambanyi uri kumva. Uyu nguyu atera inda z'indaro. Uri kumva? Si ni wenyine rwose abantu umaze gutera inda ni benshi. Kambwira wabimenye ute? Abimenye nde? Rwose uyu nguyu araje akanabinyibwira gutya si uyu Rwanyonga se. Arakubeshye. Ambeshye uvuga ngo ndakubeshye. Ejo bundi mbwira uwo mwanya muri iyi gori. Ndakubeshye. Gori bambonye he? Hama hamwe umva. Ya mushiki wanjye ndakwica wowe. Uyu mujama ni umusambanyi. Niyo boss wanga. Seko yambwiye ko atajya ava hano ubundi mwahuriye. Arajya ava hano. Cyangwa hariyo turi kumva. Kwaje uyu mujama. Ahubwo rero rwose nimba iyi mitungo ari yawe urinze ari yawe. Sha kuraho nyine tu. Oya. Bamujyana. Utafite akahe gaciro ku buryo wamujyana. Ahubwo ino nzu ari n'inyama se twabaga zifatika. Use impamvu arimo araza nshinja uyu nguyu n'ubundi. Wenda bizi neza. Ejo bundi nuko nigurira umusururu singuheho. Ukambwira ngo ahantu hose n'ubundi uzasanga. Uzansebya warabimbwiye. Rwanda bizanye by'imisururu. Abana b'abandi urabarya vugisha ukuri. Ndakubeshye. Uyu urabarya. Barakubeshye. Sibyo n'abandi. Urinda yawe yuzuyemo abana gusa. None ibiryo nkugabura bijya inda yawe. Mbese hari abana. Sibyo n'abandi bana. Wowe uranyanga. Niyo mujangwe wawe atisubira. Wowe uranyanga. Wowe ufite ibibazo. Wowe uranyanga. Nawe uramuhakanye. Hasigaye umuntu umwe. Mubyihorere hasigaye umuntu umwe. Utabyemera. Mwanda bamuzane nawe reka bamushituye nawe aza gushinja nimero ya kane tabura banguka hano naze uriya we noneho ibyo agiye kugukorera sha umva ndabizi ndaba ndeba salama salama mama salama tuzenguruke shaje gusha ako umusaza agari imbere y'iyo nzanga uko uturebere ngo gutse umva rero tabura afata mutamo kubiterana muhava umva rero tabura warimo kuvuga ati no muntu ngatera amata kandi twese twamaze no kumuvumbura kateri cicika nkubwire uno muhungu yigize isake uzi ko kigize igihehese giwerecha ubusake ahubwo yehoho akarere kacu kose cyarakayogoje kereka bagikuye hano bakareba ahandi bagita kiraturembeje nta mukobwa ugishaka ari isugi nta mukobwa ugishaka atarabyaye niwe nari nizeye yuko rwose wizeye iki wowe bakujyanye bagushyire riba uno muntu bamukatira nk'imyaka imyaka nagusabira ni nka 35 umva mukemura ibintu ibintu ajya gukora ari mu rugo mukemura akora aho ngaho kugira ngo ajye gukora none se aho kugira ngo ajye gukora niyo nzu yawe turayigusohoramo uko abakobwa birirwa atera inda ntabwo waza uza umurenganura ngo umwihorere ajye gukora inzu yanjye bakimuniza none se rwose iyo nzu ukabyemera nk'uko wabyiyisabye ku neza ukabyemera ntabwo muramubona uriya bantu iwacu uri kumva inzu yanjye twarabakanye kugira ngo bayigwatire twarabakanye wowe kwigwatira se gusa ndayigwatire inzu yanjye wowe kugira ngo bayigwatire ahubwo maze nimba inzu ari ikiraro isekurume zose n'inyaga zose ziza gukorerwamo. Ndayigwatira mushiki wanjye, mushiki wanjye. Isake y'inyarwanda. Ntabwo twayubakanye ariko tuyibanamo rwose. Nakozanye nka karya sinakora ko zagiye nguze ujye utangira ufata abana b'abandi. Ibyo turimo kuvuga ni ibyo turimo kuvuga ni ibyiki. Ndamujyana mushiki wanjye ntabwo ari we wamuteye izo.